iyi ngo ndamufungisha ngo nzagufata ngo ngushyire hasi ngo ngukandagire ngufungishe ni manipuleta usibye ko kuri baganga afite ngo abakire ngo mumbabarire ino audio tuyijyanemo ukuntu tuyigeze ahantu kuko harimo na bwa bugoryi bwo kwivugishwa ibyongereza kugira ngo abantu bakumve yuko n'izi ndaya nazo muraje mwumve imbogo zigiye kurasa. uriya niwe kigarasha cy'abanyarwanda cyatujemo apana w'igihugu ni ikigarasha ku banyarwanda sinumvise ngo yagiraga ngo yari umushoferi ngo warorankunda sinumvisha amakuru yo mu ibyo ntacyo bitwaye ikintu mazwi ngo dufata ni manipuleta ni umunarcisike abanarcisike ni abantu aragufata akakubwira uretse wumve aka kantu reka nkabigishe mwese muranga mwirinde ibintu byo kwivugishwa ubuntu bw'ubwongereza shilo mwirinda utuntu two kwivugishwa ubwongereza kugira ngo mwemeze abantu ngo muzi utuntu cyangwa se murasobanutse vuga ururimi ubasha kumva ubasha gusobanukirwa ruri bunatere n'uri gukominikana nawe cyangwa uri kuvugana nawe asobanukirwa ibyo bashaka kumubwira uretse wumve ino ndaya igiye kuvuga ukuntu ngo dufata ngo ari umumanipuleta uretse wumve ukuntu igiye kumwita mu cyongereza sinumvisha amakuru yo mu ikintu mazwi ngo dufata ni manipuleta ni umunarcisike abanarcisike ni abantu ngo ni umunarcisike abanarcisike ndabasuhuje abanarcisike ndabasuhuje aragufata akakumanipuletinga uretse wumve ibiranga umunarcisike ibintu bigize umunarcisike uretse amakuru yo mu ikintu mazwi ngo dufata ni manipuleta ni umunarcisike abanarcisike ni abantu aragufata akakumanipuletinga iyo icyo ashaka abimva ko aricyo bakora iyo utagikoze muratandukanye kandi iyo mutandukanye akora buryo ki akubabaza njye nakundanye nawe ndabizi akora buryo ki akubabaza ntabwo nakundanye na kodifata nakundanye n'umuntu umeze nkawe akora buryo ki akubabaza hamwe akubabaza bakundanye nawe ntabwangiza umuntu umeze mubwire kano kantu kandi mutazi bro reka nkubwire ku kantu urangewe sinjya nkora live buri munsi kandi ndi muri Afrika ibi bintu mubyumvisha ubwonko kugira ngo mubashe kumva icyo bishaka kuvuga sinjya nkora live buri munsi cyangwa buri kanya cyangwa nyirari abantu mutabonye zino video ngiye kuvuga kabisa munyandikiye kuri WhatsApp yanjye ubundi nzibahereze WhatsApp uri kubona kuri screen yawe abantu mutabonye video y'uyu murundi kazi abantu mutabonye video y'umuramyi abantu mutabonye video za Baritazari abantu mutabonye video za Emeline abantu mutabonye video y'uyu nguyu yitwa Jihana abantu mutabonye video ya Diane kabisa ewan izo video zose ndazifite abantu mutabonye video y'uriya mu ministeri w'urubyiruko muri Uganda umva n'izindi video nyine munzi z'abastari nk'uyu murundi kazi nawe ino video y'ideri gihanze vuba uyu nguyu uri kubona nawe video irahari ewan izo video rwose mvuze nimba utarazibonye nyandikira kuri 07793417 ubundi nziguhereze tu ubundi ukande subscribe ubundi turye shoretse go duhurire kuri WhatsApp kabisundi ngutemo cyangwa nyirirwaho bya hato na hato kandi ni muri Afrika mpamvu ndi kongeraho ngo ndi muri Afrika ni iyi Afrika nitwe bantu ba mbere bafite umwanya uhagije uwo kubyaza umusaruro n'uwo gupfusha ubusa nkome rusyo nkome n'ingasire ibi nte mbijyana mbikubita no ku bandi ba diaspora mwese muri diaspora mwe mwumvura ururimi muri Europe mwumvura ururimi muri Amerika Asia n'ibindi bihugu runaka ndagira mbabwire yuko muri kutwiteza cyera twumvaga ngo mu diaspora tukumva ari umuntu urenze none nimwe mwirirwa hano kuri social media musabiriza so akantu nashaka kuvuga ni iki ngende muri Afrika sinkora live buri munsi sinkora live buri kanya sinziraraho cyanzira mukireho bisobanuye iki bisobanuye yuko nta nakazi mfite so far ndi free like I have no job I'm jobless agataho nshishizamo n'itangazo ndi Uganda ku bantu bari Uganda muri kunyumva mufite akazi mwama nagashima nagakora ko ndi umukozi ntago ndi
umuntu wicara muri kamera nyine ngo ubuzima bwanjye bubere kuri kamera. So ndashaka kukubwira kano kantu ukamenye ugashire mu mutwe. Nubona umuntu wo mu diaspora uko scrolling araba diaspora uhora ubona amanywa nijoro uri ku scrolling dukuyemo na Godfather n'aba Kasuku n'abandi ukabona yirirwa live arara kuri live. Believe me, nimbura mukoro hariya muri Europe ku kigero cyuko iriya live iramitse iflopinze gato yaba homeless muri Europe. Ibintu ndi kuvuga ntabwo mwabasha kubyumva, ntabwo mwabisobanukirwa, abantu bari muri diaspora bari kubyumva. Ku kigero cyuko avuye kuri iriya live ngo nimumukandire ngo mumukure kuri 0, sinzi ngo mumuha Gatare, sinzi ngo mumuha Katama, Kanyenyeri, Uturabyo, yaba homeless mu minsi 2. Mubikore murebe. So nubona umuntu uba izingirwa aba diaspora zirirwa kuri social media 24 hours, ukaryama wayisizeho ukabyuka ukayisanga, ukaryama wayisizeho ukabyuka ukayisanga, bro zarabimenye yuko aho zibarizwa zizwiho nk'ama jobless. Umuntu uri mu jobless muri Europe, muri Amerika, accounting 0 kuri point yo kuba uretse kuba wenda yabacumbikiwe n'umuryango wiwe cyangwa ku nshuti ziwe cyangwa ku muntu wiwe, ubundi aba ari homeless. Umuntu udakora muri Europe, muri Amerika, destination ye aba ari ukuba mu muhanda. None izi nzige zarabimenye ziravuga ati uzi ko ayinzo nshobora kuyakura muri izi ngegera kandi nkifashisha bino bikomerezwa. Uraya muri benshi muri mwebwe babaha ama gift ku ma live ya TikTok. Iyo nagerageje kujya mbyigisha umuntu umwe arambwira ati ngo uzabyihoreye ngo batazajya baguha gift. N'ubundi ntabwo njya nkora live ngo nje gushaka gift, ngiye nkora live nje kwisohorera umuhamagaro ndimo cyase ububyutse bundi. Ntabwo njya nkora live ngo nje gushaka gift. Kimenye umwanya mu mazanga mwese ntazo nasabye cyase tap the screen cyase ngo follow. So izara bimenye zino nzige ziti aba influencer najya mbakoresha, hanyuma hakaza na tuno duhabwa ama gift kuri buri live, nubwo tutazi ngo gift zikoreshwa iki, birangira n'ubundi natwo tuzisubije kubaza icyo zikora. Muri kunyumva neza cyangwa ntabwo muri kunyumva? Wewe ujya kuri live bakaguha gift, ariko wowe uri inzige, uri dage. Gift nta nubwo uzi ngo zikora gute, zivaho gute, zihinduka amafaranga gute. Noneho wajya kuri live ya Godfather kubera bwa bugambo na ryati kuri hari cyase na ya manipulation yahari cya gitugu gihari cyo kukubwira ngo nta gift nta kujoininga kubera itikuri hari. Ibaze ko wishurira itiku aho kugira wishurira ibyakunezeze, ibyakubyinisha, abaririmbyi baririmba turimbo tw'urukundo, umugore n'umugabo bagashyuka bakajegezanya. Abaririmbyi baririmba turirimbo twa enjoyment mu gihe uri kumwe urwagwa rukakuryohera. Abakinnyi ba filime bakina filime ziri kuri story gufataho zikagufata. None wowe ba bantu bose bacishirwa amazi kugira ngo bagukoremo akazi, ukajya kuri live wayiboneho to gift, ariko ntabwo uzi ikintu dukora, barakubwira ngo tanga gift kugira uzamuye ukamuha gift. Icyo nashaka kuvuga ni iki: izi nzererezi z'aba diaspora zirirwa kuri social media zigeze aba influencer zitafite icyo zikora muri Europe, muri Amerika, uretse kwirirwa kuri social media zidusabirizamo twe banyafrika. Noneho umva ko kantu normally cyase mu buryo buri loko bwa gakondo cyangwa mu buryo burimo imitekerereze iciriritse, twari tumenyereye ko twe banyafrika yugize bro wawe wagiye mu Burayi na karonda ufite mu diaspora azajya nsunikira $20, $50, $100. None inzige tebo zarayihinduye, nitwe dusigaye tuzikaraga nta kantu ntacyo ikindi kintu undi mu bloga kugira murebe bya bintu nahoze mbabwira kuva kare, wakumiriye ino nzige ngo ni Godfather hakiri kare, rukibona hakiri ku manywa, w'icyamamare wari ufite n'akamaro muri showbiz, nubwo yayizagamo sometime uyu nguyu akamurisha uri agira iki Decat Babalao. Decat Babalao uriya ni umubloga urufitiye akamaro social media ya Kinyarwanda cyangwa se yabumva runo rurimi, urufitiye akamaro aba influencer, yaba bano baduka b'abakomediye, yaba ab'umuziki, yaba ba manager, yaba
Babalao yarabikoze kandi abikora muri style yes aba diaspora shilo aba diaspora arabifite abo bifite rero ntabwo tujya tubabona hano kuri bwa live ngo tap ngo guys ngo munkuriremo ngo munguzi ko ngo ndi kuri zero ngo munkuriremo turabya ngo munkuremo ka goal ntabwo aba diaspora bifite tujya tubabona muri ubu bugoryi ndi kuvuga bino bigoryi nyine ibingibi byirirwa hanga bidusabirizamo akarabyo nakuye iwawe ngreba nk'utugofero bamayanga na joininga kuri iki kigoryi kikatunkuraho kandi tuba tugofero ni ibice ko babizi nyine ko batabizi ntabwo ari ibice aba diaspora bafite ibice ntabwo birirwa kuri izi live bari mu bugoryi nk'ubu ngubu basabiriza ndababona bibigore bikuze bibikecuru biri muri diaspora biri bowadi nikaza kuri live nta nubwo bije kudutera story ngo buriya ngo umugore ukuze ngo yitwara gutya cyase mwabukobwa mwe butoya kugira ngo muzageze ahangangejeje gutya kumbi nabyo ni byakacoka bya ngo ngengo ntabwo nzi ngo karabyo bagatanga gute ukumva yindingwishe kumwigisha ngo ukuntu bagatanga ukumva yindirije kuvuga ngo nta nubwo narinzi ukuntu bikora mwangegera mwe muhangane n'amakarito y'abazungu mutwinspiring mutubwire ngo abazungu bageze kuri ibi ngibi mwe mukiri muri za gakomedi uzabona abahanzi agashushanya igishushanyo ariko mu by'ukuri hari ibintu yashushanyije binagaragara binazwi cyabimenyerewe ntibagire icyo bamubaza kubera ko n'umuhanzi agiye no kubitangaho ubusobanuro yaguha n'ubusobanuro butandukanye n'ibyo wowe wabibonagamo niyo mpamvu nk'umuhanzi iyo hari icyo yakoze mu buhanzi bwiwe cyase yasabwa gusapotingwa ntabwo ari ukuvuga ngo yafashe umugore ku ngufu yasweye umugore kuri kamera then ngo umuzane muri platform zawe uje kumubagira ari umuhanzi uramuzana ukamubaza se iriya ndirimbo wasohoye wari uri kutubwira iki ko ngiye numvishijemo umurongo runaka wawuvugagamo iki hari benshi cyane bumva indirimbo bagashaka kumenya ibyo zivuga ariko abanyamakuru nk'abo ngabo bashobora gutuma dusobanukirwa iby'indirimbo zivuga kandi mu by'ukuri iyo umenye iby'indirimbo ivuga biri mu bikongerera gukunda wa muririmbyi abo banyamakuru ntabo barapfuye nyuma ya MC Mande bose barapfuye uwagerageje yari Yago Pondati nawe baramwica MC Mande abana muri abenshi ntago mumuzi abantu muzi MC Mande ntaza kuba ndi kuvuga umuntu mutazi MC Mande muramuze kandi ko hano hari abantu bakuru MC Mande niba umuzi nyandikira ndamuzi namumenya akora ana cya kuri radio runaka mbabarira ndabinginze just nagira ndeye ko ibyo ndi kuvuga ntari kwibaraguza ntago mumuzi you see Lisa, you are my generation. Lisa ni generation yanjye. Yes, Radio Dis. Lisa, thank you so much. Lisa, which means ibyo ndi kuvuga urabyumva neza 100% wowe kurusha abandi bose baranga. Papa Chocola, thank you so much. Muramuzi umuntu ndi kuvuga. So impamvu ndi kumuvuga njyewe byonyine nibaze wowe kuba utamuzi ufite imyaka 25 ukaba utamuzi kandi iyo myaka yose umaze uyimaze hari entertainment cyangwa se ngo showbiz ngo iri kujya mbere yamanywa nijoro ariko yitiko impamvu utamuzi ni ukubera ko niwe waririmbye inyoni yaridunze niwe wayiririmbye. Thank you so much. Abantu mwese muzi MC Mande nzi ndahamya neza 100% yuko ntago mu ntama za Godfather murimo ndabihamye 100% kuba gusa muri abantu bazi MC Mande ako konyine karahagije ntago muri intama za Godfather mubaye munamukurikirana muri babandi bashobora kumukurikirana bashaka kumubwira ko wadage we wanzige we wagwana. I'm very sure munyomozi mumbwira ati waha urabeshye ngiye Godfather ndamwemera munyomozi. Thank you my friend, that's true. Abantu bazi MC Mande so kwa impamvu nakoreshaga MC Mande nuko aba bajene iyo baje kudukorera amashow busy yabo ama entertainment yabo baza bafatira kuri wa wundi keretse nkozi no live icyumweru cyose nayivuyeho nibwo nababwira ibyo nshaka kubabwira byose neza. Thank you so much Louis, urakoze cyane rwose iyo answer mpaye niyo mpamvu muri ahangaha wumve ko ije direct
aho nyishaka pe. Thank you so much Louis, ndagukunze ndakwishimiye. Ndakeka perezida yamuhaye comment. Bonka ndagusuje before yuko nsoma comment yawe. Mucaye intege niyo mpamvu atakivugwa. Who are you talking about, Bonka? Pastor Teorianga boy Grey numvangire ntago ndi mu bapastor ntago ndi mu nsengero. Pastor Teo ndagushuje rati nuzajya ubona ibyo ndi kugukora ibyo nkuvugaho ujye umenya ngo nta mutima mubi mfite nanjye mba ndi mu bubyutse bwanjye mba ndi mu muhamagaro wanjye nk'ukuntu nawe uri muri aprakachakrakra nawe uri mu muhamagaro wawe. So niba uri hano Pastor Teo ndagusuhuje kandi nanishimira kukuba uri hustler uri umuhigi ubasha guhiga uretse nawe ubwawe nawe utaniye na Godfather muri babandi barya intama nizigira icyo bizungukira kuri babashumba bazo. Reka mvuge ku bashumba b'intama barya intama na Godfather mugira intama umushumba urya intama ntiyibuke ko intama nayo deserving ubuzima bwiza. Anyway ndaba mbivanze boy Green mbabare nongera gukora comment inyongera bimvangiye kabisa kangumye mu byo narindi murate reka dukomeze. So isoko yawe yo kwanga n'umuhanzi ucyaduka cyangwa uri kuzamuka isoko yibanze buriya mu buryo utazi nuko ubutanazi n'abamubanjirije. Isoko yo kwisanga uri gufana ikigoryi inzige idage riraho ngaho ridafite icyo risobanura ridafite icyo rimara ridafite icyo ricontributinga ku byishimo byawe ku kwishima kwawe. Minisitiri wacu ngo bamwita utuma twishima ariko nawe bamukorera akazi k'Imana imbabarire kuba muvugiye. Isoko y'ibyishimo byacu bikarangira ibaye wa wundi wa mu gitondo. Okay, ku bantu muzi Godfather ngawe ndakundusha reka mvuge ngo ndi kuvuga umuntu nazi mumuzi kuva ryari. Nababwiye MC Mande igihe namenye MC Mande n'abandi ba presenter babayeho muri ibyo bihe byiwe witwa Godfather ni yarariho n'abandi bagiye bakurikira kibaho ngo bwa Salus sinzi ngo niba ari Sunday night kuri Salus ari ubuntu bw'ubushow nyenjoyinga entertainment nkinayikurikirana bwabaga kuri radio Salus nkabukurikirana ari abanyamakuru bagiye bahaca nabo ariko abo nabo bose n'abanyuma kuko buriya niba mutanabizi mwebwe abenshi hanga muri abana radio iri prive ya mbere yabayeho mu Rwanda muri Kigali bayita Radio 10. Ni bangaye mwari mubizi muri mwe bwanga ushobora kububona buno radio uri kutuninze ukumva ka radio uri kutuninze ukumva ka radio izo ngo na muzika uri kutuninze ukumva ka radio ugahita ugira ngo ngiye mvuka ahantu ntaho utaniye n'abana bavuka uyu munsi tuvugana yabona ampule mu nzu akumva ko ampule nyine ibaho ntabwo azi ngo ampule yakozwe n'umuntu yayikoze gutya na gutya. So nawe ubyuka mu gitondo ukumva Godfather ukamufana ukamufollowing ukenjoying ugasharing ugataping ugagifting ukagira ibiki nawe utaniye na wa mwana uvuka akabona ampule akagira ngo ampule ni igihangano cy'umuntu cyase sinzi ndabivanze ho gatoya ariko icyo nashaka kuvuga ni iki mbere yuko wibonamo uyu nashaka kubabwira isoko cyase impamvu ituma byihuta cyase byoroshye kuba Godfather yatuka uguha ibyishimo ari we munyabugeni ari we muhanzi uguhangira kaza bakamfasha ariko bangira imbabazi so wangira imbabazi gusa nta munyarwanda ntabwo leta y'u Rwanda yagutumye iki gihugu cy'umwe iyi leta y'ubumwe bw'abanyarwanda ndandambara ndimo ndabikubwira kuko ndi mu Rwanda mw'imbere ndandambara buretse gatoya yakuzanye kugira ngo ndandambara ihangane gatoya ihangane pe ndakwingenza nka host reka nkubwire umurongo turi kugenderaho hano uko byagenda kose ibyo wabwira Godfather byose ntihagire ahantu na hamwe ubihuriza na politike y'u Rwanda cyangwa se na politike yariyo yose ahubwo ubihuze n'imyidagaduro. Yes
urakoze nabyumvishe rwose. imyidagaduro gusa ntubizanemo icyo ari cyo cyose kijyanye na politiki, imyidagaduro gusa. Kubera ko Ingegera ni naho hantu yica kurusha ahandi hose. Ntabwo yica abanyenganda, ntabwo yica abacuruzi, ntabwo yica abapolitisiye, yica abantu bo mu myidagaduro gusa, nibo bafite ikibazo. Ibya politiki n'abapolitisiye n'amategeko icyo gihe tuzabyinjiramo ari uko twabyisanzemo, ariko turi mu myidagaduro. Urangiza ikintu babwiraga Godfather w'Ingegera. Is a dog fucker. Godfather, ya mubwire rangiye soza. Utagiye kuri ako utagiye kure nabivuzeho kare mvuga nti nk'urugero njyewe Nessa uriya mu baby wirirwa kuri live yiwe ni umu baby njyewe nakunze personally mu bintu bijyanye muri rap kwandi umuraperi ku giti cyane. uretse kugenda banza following amaze nkubwira akantu abantu murageze vuba cyangwa ushaka kongeresha ingano y'igitsina cyawe andikira ino nimero